Abakire zatinda ariko magere, uzasiga imiryango yuguruye. Sindaza, sindaza. Animateur, tagura byeri, animateur, karumeko, animateur, tagura byeri. Ese abajama turajya? Ko inzara imeze nabi ra sha! Se ko mu nkono nta n'ikintu kirimo, nza kubigenza gute ko nahoraga ku cyangwe sha? Noneho sinzi aho ndi buguze wa mugabo ngo ni grand frère wanjye. Ejo naramugujije, none ntabwo ndamwishyura, ntabwo nasubirayo. Ariko si watekereza nkumva uwo ngiye kuguza wundi muteka imitwe. Reka numve. Hey, ndibutse hari umugabo Shayina, ejo yarahembwe, kandi ubu ngubu ngiye nkamutekera umutwe yangutse, ubundi nkamwatsa n'undi sinakije bakeya utaranira, ndebe ko yanguriza. Ariko sha, mpereye nabi pe. Reka ngende kumureba, reka mbanze guhindura icyangwe sha. Nta nubwo ndinda koga, ndahindura icyangwe cyonyine. Ndi ku cyangwe walahi. Se ninde wakwanga kunguriza akaja baratsemba bakumva n'umuziki? Ndaje ubwo ndagiye. Nibagiye gukinga abo mu rugo, nibuke mukinga inzu. Ndagiye aho n'ubundi nta kirimo, nta wahiba, ndagiye. Amazi we, amazi y'abasoda, ayiwe, amazi we, amazi y'abasoda, ayiwe. ARB made this beat. This was music. It's Ibyino Trap. Amazi, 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 amazi y'abasoda, ntawupfa kuyanywa atayakoreye. Bayakorera bake, imbunda ku rutugu, inoti ku maboko, umurayi ku maboko. Uwo kwa muzehe Shayina murahari? Uwo kwa muzehe Shayina murahari? Muraho neza gapfa, muraho. Yari wowe gapfa? Yarigiye rwose gapasi w'i Rwanda. None se uragendwa? Akabazo kari kanzanye muzehe, hari utuntu dutoya narinjemo. Kahe ko nawe uhora unkoraho ibibazo byawe? Ni akabazo gato gato cyane. Kahe nyine? Mwe n'umutuntu nashakaga. None se gapfa, wateye umwana w'abandi ndakonze ko icyo ari cyo watinya kuvuga? Reka, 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 ntabwo natera umwana w'abandi nda, wapi wapi. Ahubwo hari utuntu nyine narinjemo. Kihe? Mbwira. Narinje Winhenze. Ntinje kukuguza udufaranga. Ariko nta kindi kintu rwose. Oya, Buri gihe ejo waba warahembwe. wakuguza Ejo warahembwe, mbabarire. Ariko amakuru y'abantu bahembwe ntujya uyayoberwa. He, nayoberwa? Ntabwo nayoberwa kuko Noneho wahindutse umutagazamakuru w'abahembwe. Oya, njyewe nyine narinje kukuguza udufaranga, ni akabazo gatoya kabaye. Angahe se mwana? Narinje kukuguza nk'1000 nyine. Ah, aho ngaho. Mbana n'ibiraya hano. Naba nkubeshye, ariko hano mpafite nk'5000. Reka nkurebere, ugende ugire uko ugenda, ariko mu Ngambabarire. gitondo Basungurize na mu turiya. gitondo ube wa oya, nanjye nayo mvuye kuguza, kugurize nanjye nuko mvuye kuguza, ariko mu gitondo ube wayangejejeho. Reka ndebe ko Mu yuzuye. gitondo cya kare ndaba nayaguhaye, cya kare. Rimwe. Inkoko irajya kubikanye kuzanira. Kabiri, gatatu. Ndabona yuzuye. Utu dusenyi isa n'utwo ndi bunywere, reka ntushyire hano ubwo ngubwo. Yanguriza Umva, rwose. inkoko Ndahita iba ingoma. nyazana, ndahita Inkoko nyazana. iba ingoma wayangejejeho, akira. Inkoko irajya Akira, kubika rwose. Sawa sawa muzehe Shayina, ndahita nyakuzana mu gitondo Umva, cya kare. Genda, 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 urebe uko wigenza. Iyo nzara igiye kukwica. Oya, oya. Ariko ubu uri ku Ibi cyangwa byose n'uyu nguyu ni we. Genda urebe uko wigenza. Sawa sawa muzehe Shayina. Uzanyishyure vuba, nako mu gitondo. Aya yo ndayariye, ntabwo ngomba kumusubiza. Ahubwo reka ndebe haravamo iki. Ubugari, ndahita njya kureba n'igikoni. Yesu we, indaya mbaya. Haravamo n'iki? Ntari, reka ngende, ariko ntawe nzamusubiza ngo ndamwakire. Gahunda ni ukugukunda baby, nkaguhoza ku mutima daily. Kwa Gapasi. Gapasi muraho? Kwa Gapasi murimo? Muraho, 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 muraho. Muraho ibiki se? Muraho. Winsuza utaranyishyura utwanjye ariko. Ariko muzehe Shayina, wabaye ute? Muzehe, nkugurize unanirwe kunyishyura. Mbare rimwe nimba ari ibyo nzaniye mu rugo, wabizanye mu rugo wacu. No. Zigera unguriza wa mbwa we, wowe ndusha amafaranga. Ahubwo mbare rimwe wamviriye mu rugo, niba utaje ko tuganire nk'abasaza. Njyewe mva mu rugo? Mvira mu rugo. Ndava hano se ubwo utanyishyuye? Inde jya mwishyura? Amafaranga yanjye. Ahubwo se wambesire? Amafaranga y'u Rwanda Wowe aravuna. hari amafaranga wigeze umpa? Urumva iyo hageze Genda nk'amafaranga y'u Rwanda, umuntu wanamuvunira no mu mavi. Urugo rwanjye ni urunyamahoro, nta n'umuntu n'umwe ujya uruvogera. Warangiza ukanzira mu rugo nta n'isoni, utanazana amahoro. Ni urunyamahoro iki n'imyenda rurimo? Ahubwo si uru rugo, ahubwo ruzanagera mu ijoro. Mu bantu banditswe bwa mbere mu ijuru, uru rugo rwanditswe bwa mbere na mbere. Muzehe Shayina, mbwira ikikugenza neza, utaza umbekera ngo wangurije amafaranga. Hari ikindi kitari uko kwishyuza, ahubwo nimba udashaka kunyishyura, reka ngende. Ugende se ugenda ibi? Umva, reka ngende. Genda kagenda mu ruzi, ihute. Ngende sha, reka ngende. Ariko burya njye urabona kariya kagabo, reka ngende ibyo mushoboye kwishyura sha. All night muri club. The Beat Machine. Mom. Gapasi. Ati icyo kintu ni icyahera, ndahereye ryari mubwira ko nta mafaranga nkuriye? Ni ukunyishyure bwangu, Gapasi. Nanone ntabwo uratekereza kunyishyura. Ariko se ubundi muzehe Shayina, wagiye wumvikana, we hari amafaranga nkurimo? Kose boss, baka kagabo kadafunga ngo kabyine niko. Mwinjagajeza, mwinjagajeza, mba nariye. Aka ko nta n'umuntu. Mba nihahiye. Mukore icyabazanye.